kana subscribe kuri ino channel urebe video yose uyisoze udatarukije kugira ngo utagira ikintu na kimwe uri bucikwe. Biroroshye cyane. Hello guys, nshuti bakunda ukomeza kubana ngaha umunsi kundi ndabashimiye cyane. Tudatinze rero abantu benshi twagiye tubana mu buryo bwo kwiyandikisha mu Bit Token, uburyo bwo kuba wakora KYC, uburyo bwo kubikura mu Bit Token. Izo video twagiye tuzibereka. Rero uyu munsi ngarutse ngiye kukwereka uburyo wakora task muri Bit Token, nakwerekana proof zigiye zitandukanye, update bagiye bongeramo. Ibi byose ngiye kugerageza kubigosobanura muri no video kugira ngo urusheho kwinjiza RP nyinshi ugereranyije n'izo winjizaga. Bivuze ngo hari byinshi utakoraga, hari byinshi utakoragamo ahangaha cyangwa utazi icyo bisobanuye. Izo update rero ngiye kuba nazikwereka. Urabizi ko byinshi ngenda bibagezaho bitewe n'uko byagiye bihindagurika cyangwa updates zaba ziyongereyemo. Rero nimba ibi bintu utarubizi ngiye kugerageza kubigusobanurira kwereke uko bikora. Rero tudatinze kuko ubireba aho muri withdraw naho unyura ugiye kubikura, ndakwereka nayo nabikuye kugira ngo ubibone neza. Urabona ko ahangana bikuyemo amadolari 20.5 tugeraho ari amadolari 19. Urabona n'igihe byakorewe, urabona ko ino mining ari mining, ubona ko ifite gahunda. Gusa no video ntabwo igusezeranya ko uhita ubona amafaranga utakoze. Bivuze ngo ibi ngibi tugiye gukora nibyo biguheresha RP. Noneho ku itariki 16 ukaba havukamo cyangwa bakora conversion rate. Noneho iyo conversion rate akaba ariyo ivukamo ziriya Bit Token, RP zihinduka Bit Token, no Bit Token nazo zikavunjwamo USDT. Bivuze ngo ino mining nuko ikora. Ndimo ndasobanura imikorere y'ino mining ya Bit Token uburyo ikora. Nkuko uyireba urabona ko ahangaha twabikuje munyetoshya kuri Binance. Ku bantu rero kujya basobanukirwe, ntago wabasha kugura cyangwa kugurisha ama USDT utarakora KYC. Rero nimba utarakora KYC nabwo ushobora kuba wagira wareba uburyo bwo kuba wakiyandikisha. Byose biba bishoboka. Rero ushaka kwiyandikisha kuza ukareba kuri YouTube ukandikamo udushya now, wamara gusacingamo udushya now nkuko mbyanditse neza, ugahita ugera kuri no channel yacu. Noneho ukaba wareba iyo video yo kwiyandikisha, ukaba wareba video zigiye zitandukanye zagufasha mu buzima bwa buri munsi. Isomo rya Binance, uburyo kwiyandikisha muri Airteam, uburyo kwiyandikisha muri za Tailbags, uburyo kwiyandikisha muri za Jumptask n'izindi, uburyo bwo kubikura ukoresheje Airteam. Byose ugomba kuba wabimenya. Uburyo bwo kwiyandikisha muri Crash, uburyo bwo kubikura muri Crash n'ibindi bigiye bitandukanye. Urabona ko video zigiye ziriho zihagije. N'iyi video igaragaza ko twabikuje ari amadolari 20 ngiyi hano muri Bit Token Paying. Iyi video uze ko wayireba nayo yaza kugira icyo igufasha nimba ukeneye kugira ibyo usobanukirwa kurushaho. Rero tudatinze kuko ubireba, kugira ngo urebe video utukanda kuri channel, wamara ukanda kuri channel ugahita ureba ahangaha. Urabona ko ahangaha ibingibi byo nayo twakiremo na Dashcoin twakiremo. Ibingibi si ngombwa kuko sibyo ngamije. Icyo ngamije no kugira ngo gusobanurira. Rero tukanda rero hano handitse video kugira ngo ubone video zose, apana home. Uhite uzamura scrolling urareba neza. Urabonamo ko wakora KYC muri Bit Token, bakwereka uko wakiyandikisha muri Bit Token, akwereka isomo rya Binance, akwereka uburyo wakoresha phone ya mu Kinyarwanda, akwereka ibintu bya Binance n'ibintu bigiye bitandukanye, ama Jumptask. Urabona ko ari ibintu bigiye bitandukanye. Ibi ngibi sibyo ngamije, no kugira ngo wenda nkwereke ko hari ibintu byinshi waba ukeneye ushobora kuba wamenya cyangwa waba ukeneye kumenya, kugira ngo ukande subscribe utakomeza gucikama, cyangwa nimba hari ako ukeneye muri ibi ngibi ukaba waza kukareba kakaba kagufasha. Tudatinze rero ntabwo twibagiye ikintu cy'ingenzi. Nimba ukeneye kwiyandikisha uraza urebe ino video yanditseho uko wakiyandikisha muri Bit Token. Link urayisanga muri comment yayo, nahanga muri comment urazasanga muri link yo kwiyandikisha. Gusa waza ukabanza ukareba iriya video nkweretse kugira ngo ubashe gusobanukirwa. Nuza ukareba ahanga ino video irakwereka uburyo wakora KYC muri Bit Token. Tunabikuza kugeza birangiye. Ibi ngibi byose uraza kubireba. Ino video ifite views 954. Iyi video uraza uyirebe. Iyi ngiyi ya mbere niyo kwiyandikisha, kabiri ni uburyo wakora KYC. Ibi byose urabona ko ushobora kuba wagira wabikoresha. Nuza ukareba rero urabona ko ninyikanda barakwereka ngo uko wakiyandikisha muri Bit Token mining app step by step guide 2026. Nimba uri kubireba rero urabona ko ari video yigisha neza uko wakiyandikisha. Nawe nimba ukeneye kwiyandikisha
iyi video ni iyawe, uzi kuyireba iragufasha neza cyane niba ukeneye bya KYC. Rero ibi ngibi si byo by'ingenzi, murabizi ko mbere na mbere natangiye babwira ko ngiye kuba nabereka update zagiye zihindukamo ahangaha muri BitToken, uburyo bwo kuba wakiyandikisha n'ibindi bintu bigiye bitandukanye bishobora kuba byagufasha mu buzima bwa buri munsi. Murabizi ko ugomba gusoma byibura amategeko n'amabwiriza ku bantu batayazi wenda, ariko nta n'ibintu biba bikaze, nta nubwo biba bigoye, gusa instruction ziba ari iza mbere burya, cyangwa kuba wakora research ku kintu ugiye kuba wajyamo noneho ubashe kuba wakiyandikisha. Link rero uraza usanga ari iyo ngiyo, uraza guhita uyikandaho wiyandikishe, muri comment hariya unyuze n'indi gusana byinshi karanshika, ariko ntacyo bitwaye. Ndabizi neza ko benshi mubisobanukiwe, uburyo kwiyandikisha musobanukiwe, ndetse n'ira video iraza kukuyobora neza cyane. Tudatinze rero ahangaha turi urabona ko turi muri BitToken mining, urabona ko ahangaha turi twakoze KYC, ibi byose byarakunze, urabona ko KYC approved, verification completed approved, urabona ko dushobora kwinjira mu isoko rya peer to peer trading, urabona ko bishobora kuba byakunda kubuyinga, guselinga, ibi ngibi urabona ko bishobora kuba byakunda kugurisha BTT cyangwa kubagura BTT, ariko ubu buryo nubwo kugurirana hagati yanyu, ntabwo ino mining cyangwa ino BitToken iraba listed muri za Binance, ntabwo iraba listed, bivuze ngo iracyari mu igeragezwa, ntabwo iraba listed biri official, ntabwo iraba listed, nongere mbisubiremo, bivuze ngo twese turategereje tugira ngo tuzabashe kugenda dusobanukirwa byinshi kurushaho. Nimba uri kureba rero hano turi muri market, turabona ko dufite BTT 17, izi ngizi ushobora kuba wanazivunjamo akagwamo ama USDT, ariko ahangaha baraguhenda, igiciro kiba ari gito cyane, bari few USDT baguhereza bitewe nizo ufiteho, cyangwa ubaye ufiteho nyinshi yego wazigurisha, ariko hari igihe ureba ukabona uzahomba. Benshi bazigura baba bari kugira ngo bibikeho imari, kugira ngo niramuka ibaye fresh, ibaye nziza, bazayibyaze umusaruro. Ibi nkubwira ni amakuru mashya cyangwa update cyangwa ibintu byagufasha kugira ngo ufate umwanzuro wo kuba wagira icyo ukora. Nimba uri kureba rero, izi ni RP ugenda uclaiminga mu gihe waba wagiye ukora amataske agiye atandukanye, ariko ibi ngibi simbitinda kuko byararangiye naranabikoze, ariko nuko bitagaruka ngo nongere mbikwereke, ariko ngiye kugerageza nkwereke izindi update nshya zishobora kugufasha kubonamo ama RP, ukaza ugenda uyakira kuri account ya BitToken. Noneho ku itariki 16 za buri kwezi nibwo bakora conversion rate bakazihinduramo BitToken. Ndizera neza ko ibi bintu uri kugenda bisobanukirwa, kuko bireba urabona ko ahangaha harimo uburyo bwo kureba ads. Rero ndaje nkwereka akantu keza ku bantu bareba ads, udasiba ikintu ubona cyangwa reward baguha. Iyi update ni shyashya muri BitToken mining. Nimba uri kureba rero, izo reward baguhereza baziguha iyo warebye ama ads muri BitToken mining. Rero bimara iminsi 7 buri cyumweru, barazitanga buri cyumweru, bivuze ngo wakoze guhera kwa mbere areba ama ads kugeza ku munsi wa 7 kugera ku wa 7, abafite reward agenda ahabwa zinyongera zo mu ma RP. Noneho ku itariki 16 hagera akavukamo izo conversion rate ihindukamo BitToken. Kuko ubireba ahangaha handitse Daystick, nibyo nashaka kukubwira. Daystick, how to use Daystick. Daystick nimba uri kwireba, iyo urebye ads ku munsi wa mbere ukazisoza, buri ads imwe baguhereza RP 5000. Bivuze ngo ahangaha bakohereza 1000, tukana collect kagwa 1000. Urabona ko ku munsi wa kabiri iyo urebye ads 20 ukazirangiza baguhereza izindi zinyongera RP 10,000. Ku munsi wa gatatu wareba n'ubundi ads ukazirangiza bakaguhereza zino RP 3000. Wareba ku munsi hano wa 4 wawusoza bakaguhereza RP 50,000. Hano ku munsi wa gatanu bakagwa RP 100,000. Ku munsi wa gatandatu bakongera kagusubiza hasi bakaguhereza RP 50,000. Noneho ku munsi wa karindwi aribwo baguhereza RP 759 birengaho. Nibyo baguhereza ku muntu warebye ads akazirangiza. Icyitonderwa,
izi RP bisaba ko ureba izo ads buri munsi ukazirangiza kandi zose zigashira. Iyo zidashize bagusubiza hasi, bivuze ngo ni stick. Izo RP ntabwo zihabwa, bivuze ngo uzongeye gukomeza ku cyumweru gikurikiye, kuko ibi ngibi babihereza abantu bahora bari update, bahora bareba ama ads n'ibindi bigiye bitandukanye. Iyi update nshya yiyongeyemo, nizere ko muyisobanukiwe. Kandi ikindi nkubwira, ku bareba ama ads, buri ads imwe urebye uhabwa RP 5,000. bivuze ngo izo RP nizo bakora mu buryo bwa conversion rate, akarizo bagoherezamo aya ma BTT. bivuze ngo BTT bitewe na conversion rate bashyizeho ishobora guhinduka bitewe na app cyangwa update za app, bikaba byahinduka. bivuze ngo ntago bihora. Urahita ukanda rero hari handitse watch ads, ukandeho nurangiza urebe ads. Numara kureba ads rero nk'uko ndimo kuyireba, utegereze ads ise nirangira, ariko ntabwo biri butinde. Noneho nusoza iyo ads, hejuru hari akantu k'agakubo kaza ukandaho kugira ngo urusheho ukuremo ads baguhereze reward yawe yuko warebye ads. bivuze ngo ku munsi ureba ads 20, iyo zirangiye utegereza umunsi ukurikiye ugahabwa izindi ads. Rero conversion rate uko iminsi yicuma bagenda bayimanura igasubira hasi, kugira ngo batabahereza BTT nyinshi. Kuko BTT nyine ubona ko wagira ngo bashaka kugabanya abantu cyangwa kugabanya ibihembo bitewe n'uburyo bakora. bivuze ngo nimba barafataga RP 1000 akazikora kuri conversion rate ya 0.25, runo bakaba bari gushyiraho conversion rate ya 0.0000. bivuze ngo nukuruhanya kugira ngo mukore RP nyinshi bakaguhereza BTT token nkeya. Rero bivuze ngo ibyo byose birashoboka, niyo mpamvu uba ugomba kugira kubisobanukirwa. Rero kimara kureba ads bituzuga kanda claim, urabona ko baguhereza RP 5,000. bisaba gukora cyane, ntabwo wakinjiza utakoze. kandi kwinjiza bishobora guhinduka cyangwa bikaba byatandukana n'ibi ngibi aka kanya, kuko update zirahinduka bitewe n'igihe twakoreye video. nawe ushobora kugenda usobanukirwa cyangwa byukagenda bisobanukirwa bitewe nuko ukoresha application. Ndizera neza ko ibi bintu bisobanukiye. Urabona ko handitse task available, izi ngizi zo si ngombwa kuko izi task ziragora. bisaba kugenda ukurikira ama website yabo n'ibiki, wamara kubikurikira ugatanga screenshot ukaba wazikora. ushaka wazikora, ariko ziragora. inziza n'iziriya uzikoze nazo zakugira akamaro. Rero nagira ngo mbigusobanurire kandi nizere ko usobanukiwe. kandi ugize ikibazo wacyandika hano muri comment, cyangwa wifuza ko ari icyo tuzakugezaho ubutaha, nabyo wabyandika hano muri comment. Rero nizere ko nimba utarakanda subscribe wayikanze, kugira ngo tuze dukomeza kubana aha ngaha. nuramuka utayikanze bizagorana ko uzongera kubona video zacu. nizere ko byose wabyumvishe. kanda like, kanda subscribe. bye bye, mugire biza. ciao ciao, twasubira zikurikira bereka ibindi bigiye bitandukanye, cyangwa updates zigiye zitandukanye, cyangwa andi ma app mashya yajya bafasha ubuzima bwa buri munsi, akabafasha kwinjiza kandi mu buryo bworoshye. bye bye, mugire byiza. ciao ciao.